usibye ko hari n'akantu ushaka kubwira kagendanye n'ikizi shanye mu burarwaye kundari igihe tutari tubyakira neza ariko niba nta kibazo nakikubwira ku kantu ushaka kumbwira kerekeranye n'iki kuri kunyegera se segura neza segura kabiri kandi aragira mu cyuma nta n'isoni umuntu utarabona n'imitsi nk'ayo hano none wabona njye kubona mbona wihurutuje ngo mu cyumba nta soni umugabo wambaye umuryamo ukajya mu cyumba cyanjye Fiona yari yagiye kandi yasize mbwiye ko bofure we naza kumuhamagara ndi bumwitabire ndibuze kumenya ko ari cyo akeneye nkaba nagenda nkamufasha nkakimuhereza natwe tuzabikora nk'abantu bakuru reka rero mbona uzandarura kabisa kuko aya ntabwo nabikora iyo bigeze hari ahantu hari ubutamu kweri ariko ndabona uri no gusa neza noneho thank you uri gusa neza nawe urasa neza nanjye biri aho nyine ariko sinakurusha ngewe urandusha kure cyane ubona nakurusha kweri none iyo bigeze hari aho biba ari ibindi nawe urabizi gusa urumva nakurushiriza he gute hanze nubizi aya nawe oya ukuri kw'Imana kabisa iyo bigeze hari buri gusa na bike kweri shose nubwo itose haciguyemo inshishi nta nubwo wamanaga kisipasi urumva ugasabwa se cyane nakakwimira iki se ahubwo ko mutari kuvuga cyari tugutegereje rega n'ubizi ko tuba tugomba kuganira nawe ubwo mutaganira reka ibintu byo kuvuga biba byabuze kuko ntabwo tumenyereye kuganira ko watinze kuri telefone se ahubwo shakara kandi nigeze nagomba gukimata urabisoje ndumva ari sawa makuru se wari umeze utahubwo nshomeze neza nta kibazo se wajya ugerageza ukaruhuka kumva ndi kukubona unaniwe mbona ntazi ukuntu umeze mu maso baby ndaruhuka bihagije pe kandi utageze uruhuka uyu munsi ntabwo twakoze twavuze yuko turi buryame birangiye tutaryamye just imwe turicara tuba turi kuganira data muri iyi minsi asigaye ahora ananiwe sinzi ikintu yabaye akazi kenshi ikibazo kiri wabaye iki n'akazi kenshi nta kibazo mfite gusa nanjye nyinjiye ko nakubonye nabonye ko mu maso nyine hari ukuntu utameze neza nk'ibisanzwe sinzi gute bwo nyine urijimye mu maso kwa guseka kwawe byagabanutse nyine sinzi shana kuri njye meze neza pe ntabwo mwe sinzi ikibazo mufite kizi ngiye ikibazo ngifite kuri wowe njye meze neza rero no baby come on ufite ikihe kibazo nta kibazo mfite kandi nyifite ntacyo kubwira urabizi basi jya ugerageza unaruhuke sibyo ntakagushuke ngo mujye mu nkuru ubizi ko ufite akazi kenshi ejo kandi uzi ko uruhuka umunsi umwe gusa oya turaryama mu kanya sheri wanjye ntabwo namurushye reka shashungewe rero hari utuntu ngiye gutunganya hanze ndaje nari bumwe muganira ntacyo bitwaye tu shu meze bosi ese shu umeze ute se meze bo meze neza siko wagiye kure yanjye cyane kandi narakubwiye ko nakunda ko uba uri kure yanjye kanciye utu cyane ni sawa ntari bimeze neza wagenze neza umunsi wanjye wagenze neza cyane iyo turi kumwe nawe urabizi ko umunsi ugenda neza ndabyishimira kandi ndabikunda cyane nanjye nuko urabizi ese baby icyo gihe uza gusanga ntari watasanga cyari ejo bundi igihe wazaga ugasanga ntari cyari tumara kuvugana sinahise ngenda nta n'iminota myinshi namaze kandi yarambwiye ngo yabanjije gutegura akantu mufata nyine ntabwo ari bugende wari uvuye mu rugo nta kintu ufashe
Shafiyo waniranyije na sister wawe asize umbwiye ngo nsigare murebera none dore sister wawe watumye arakara nsanze mu cyumba cy'umugabo we kwihangana nyine naza kubyumva n'ibisobanuro n'ibiki okay nanjye ntabwo ninziyo kandi nizere ko ayibuze kubyumva nshaka kubyumva n'ibisobanurira nyine hari ikibi se wakoze iyo nyine uko yansanze nabonye atabifashe neza ubisobanura araza kubyumva nagakora nta n'ibintu byatari nyine ni uko njye nashatse kugenda arambwira ntabwo nava mu rugo nta kintu mfashe arambwira reka akore umureti n'umugati wari uhari ibintu byihuta n'akaji nyine aranyakira nanjye narategereje aranyakira then maze kubifata namaze iminota 30 mpita ngenda nta kindi ya niko byagenze bebe mubeshya guteze bebe sinakubeshye kwe none reka nkubwize ukuri ibyo bintu by'inkuru by'imireti n'ibiki nibyo bihimbye oya ndabizi neza ko byabaye kandi byarabaye byabereye ntabwo byabaye ninjye ubihimbye yego ni gute nahimba ibintu bigahurirana n'ibyabaye se shanye ne bebe undi reka nkubwire nakubeshye pese ibyo ukuntu byagenze njye nayo nashanga kureba nkuko nabikubwiraga then nyuma hazamo akantu ko gushotorana pe nawe urabizi umubiri n'umubiri gushotorana gute se yaranshotoye nawe urabyumva gute babe nyine ntabwo ndi kubisobanukirwa nyine urumva naraje ticara turaganiramo gake kugira ngo ngende rero ahubwo atangira kunshotora so rero nyine nisanga byabaye ariko nta nubwo twageze cyane n'iminota mike ntabwo niko akunda umubiri kurya ariko ntabwo byatinze naho unca inyuma ku nshuti yanjye tubana mu nzu bihangane nimba ubikora ku nshuti tubana mu nzu noneho hanze uko bingana iki uyu hanze se nakora ibi rega nubwo nuko yaranshotoye nese we ntabwo byumva koko kwe bibi wagiye ureka kweri kurakara hamaze gutyo wambeshye ino minsi yose mumbwiza ukuri nese bebe rega nawe urumva nese ariko kubwira ko umubiri wandiye bikarangira nshutse nyine tugakora ibyo rero bimbabaza kurushaho kuba namenye ikintu hanze atari nawe ubwawe ukiyumvireye tuza nese ihangane bebe nese nabikubwiye ko byagenze kwe se basi nabwo wabarira umukunzi wawe rega satani hari igihe agenderera abantu nese we ntabwo ujya ubibona basi we ntabwo satani arakugenderera na rimwe kandi wabona ajya aratembera inyuma y'idirishya ryari amurara indesi satani uwagushutse ntazancuke mu nyobere ku muhungu yego shabira akabukungu kuko nanjye sinzi ndabyicuza nyine ukuntu yanshutse wabyicuza ntunambwire wabyicuza ntunambwire kandi mbikubwiye bebe simbikubwiye ko byaje okay urambabarira ndakubabarira ariko kuri kondisiyo ihe kondisiyo se ntabwo wemerewe kongera kugaruka kandi utambwiye really yeah okay nta kibazo basi cyambere nyine no kumbabarira nicyo cy'ingenzi sibyo kandi urabizi icyo mukundira so ubizi mbaye ntuzabyongere oya ntabwo nzongera kuko nongera ntabwo tuzakiranuka yego basi reka kurakara si ntabwo narakaye nyine reka kurakara si ntabwo munsi ndakaye wishimye meze ukuntu neza umeze none yego uwambabariye okay basi nisawa nanjye nzajya nguhamagara nari imbere yo kuza okay ntuzanengwe sumva nabikora okay babe nabikora nta kibazo cyabwo rero nari mfite no kugenda rero hagati aho ngaho ubwo yes ngiye kugenda hari utudokima ntigeze nshyira ku murongo nagomba kujya gutunganya nyine okay turi hanze naribi Sure. Manzi yagiye byari. Ngiye mukanya mvuye kumuherekeza. Okay. It's fine. Ko yagiye atansezeza.
rero ahubwo mva ngutere stories ibintu byambayeho uhaye mu kirwa nuko bw'inshuti yawe none mubona abana mu nzu Yagenze uteze. umukobwa we byambayeho ariko ntabwo abizwe mbizi Byagenze ute nyine mbwira. boyfriend wanjye Madison Ndamuzi. yaje hano kunsura nahari arampamagara kuri telefone ndamubwira ati ndacyari ku kazi ntabwo ndi buboneka aka kanya agiye gutaha nta mukobwa baramuha arabyanze gataha birangira bakoze sex baze kuryamana na boyfriend w'umukobwa mu bantu nkitwa ngo muri inshuti hako nyine umukunzi wanjye yarabimbwiye ambwira ama excuse ndamwumva turiyunga nyine nta kibazo dufitanye None se arabizi. ntabwo abizwe mbizi nanjye naramwiyoreye just we nubwo yashatse kumubwiza ukuri Numvikana ntabwo. kubera ko n'ibyabaye byose niwe wari mu mafuti naramwiyoreye rero shambe ngo ni danje nanjye inshuti yawe guhemukira ugahita wumva wanze ubuzima Byari danje. nkuko umukobwa ngo nawe yari afite akantu k'agatima ko kumukunda amwikuba umuhungu imbaraga ziracika birangira bibaye Mwese ubwo we na Kiana bizagenda gute? Nimba wariyunze na sheri wawe. Kiana we nta kuntu nyine mwakiyunga, wenda ukamubwira nyine ukamubaza kumva ko wenda kwemerera, yene wenda ukaguhakanira. Ko nyine wamubajije. Shaka nkubwiswe izo mbaraga zo kujya kubimuganiriza njye ntabwo nazigira. Ubwe nagira umutima wo kuza kunyisabira imbabazi azaze. Ariko njye ntabwo nabona imbaraga zo kugenda mumubwira ngo wakoze ibi. Uzi se hari igihe yaba atazi ko sheri wawe ashaka yarabikubwiye. Ntabwo azabura aho abikora ko mbizi. Ariko njye nabyo namubwira pe. Ya. Biguhatira nyine dutekereze. Usibye ko njye no kumubarira namubabariye. Njye nta kibazo mfitanye nawe. Okay. Ntabwo nuko atazi ibyo byose mbizi. Okay. Nta kibazo. Ariko ku mutima wanjye nta kintu nishinze akoze ko namubabariye. Sawa rero nyine kangende nyine. Nta kibazo ubwo uraza kumvugisha kuri phone. Sawa. Amakuru se ni meza. umeze neza Ndaho we. ukubwije nuko bucye bumeze neza sha nanjye meze neza ndashima Imana nyine by'iki gihe Kumpamagaye se ufite ikihe kibazo uzajya umpamagara mu bibazo gusa mu buzima busanzwe utajya umpamagara nawe rero akantu k'ibibazo ubutambitsemo niko kari ariko nta kibazo mbwira buri gihe sinzajya nguhamagara ko mfite ibibazo wowe wamugane none se nyine wamenye aho hantu nyine ugomba kwisubira nuko noneho rero ibibazo byanjye byahinduye isura nagira ngo ni bya bindi kandi mbona umeze neza nta kibazo afite nakuye amahoro sha nicyo kintu cya mbere aba bandi barembye kagasura no kubera Imana ntabwo biba byoroshye umuntu arega bagomba no kwimahoro neza nta kundi none se sheri afite ikihe kibazo ntabwo nzabandi babihere pe ariko nyine dufitanye ikibazo n'umugabo wanjye ntabwo tubanye neza muri iyi minsi yego byagenze bite none umugabo wawe akunze ko ari umwana mwiza ni umwana mwiza ariko ntazibana zidakomanya amahembe ntabwo ndi gukeka bishobora kuba ibyo bitubanishije nabi murumuna wanjye yazanye akana k'agakobwa k'inshuti ye hano rero mbasiga hano we na murumuna wanjye ndangije ahantu nari ngiye mu kazi kihutirwa ariko umugabo wanjye nyine yari arwaye musiga mu cyumba mbwira sister ngo aze kumwitaho cyari bukenera amufashe yego rero ibintu by'abana nawe urabizi bari muri iriya myaka b'inkumi ntabwo biba byoroshye urumva si niba yarasimbutse ngo akagenda agiye ku kana k'agakobwa agasigara mu rugo
Ego ko mana rami biteze. sheri wanjye Ndabona wansuye n'ahari. ntagusuye ariko nyine twaganiriye nyine yanyakiriye nta kibazo. Waganire na Tony. Nabyo ntacyo bitwaye. Aho mufitiye inkuru Izihe kandi reka mubwire bifashe byagenze bite rero? ko upfuye Ngiye bose kandi Tommy ubu tuvugana yakuvumbura. oya wibimbwira. Ngo Amaze bagize kumbwira neza yuko azi neza ko aryamanye na Sheri. arabizi neza. Na Sheri yarabimwemereye. Nese undi abigenza gute? Ahubwo reka mubwire cyiza wagenda gusa imbabazi Tommy kuko hari amahirwe menshi ko yakubabarira. Ubuse ndamuheraye. Wowe uragenda kuko Sheri n'ubundi yarabimubwiye umusobanurire mana arakumva umubwire ukuntu byagenze. Man, Tony turi inshuti bihagije. Sinzi ngo ndagenda mvuga ngo kipe. Kandi nayakubwiye Mva. ko yabintu isa gukora. Umutima uri mu rukundo pe ndabibonye ko utumva. Gusa ndafunga umwuka umva ikiba kibi ndajya gusaba imbabazi. Kuva noneho yaranababariye Sheri we nanjye nago yabura kubabarira. Shaka kubabarira ahubwo wegenda muganire. Ndabizi neza ko ari bo bakubabarira. Tureke ibyanjye wafashwe wowe utarafatwa. Sha yakoze nanjye isengera ubwoba Nshuti yanjye nakugira inama yo kwabireka wumve ko twabikoze mu ibanga nta n'inyoni ariko ndi kwibaza ngo byamugezeho gute bikanyobera. mugani nanjye buriya byancanze. Inama nakugira nuko nawe wabireka bitaraba. Shanjye sinzi ko nanapfa no kumureka kuko oya ugomba kumureka kuko bungiye bashaka kumbabarira pe niba atambabarira ntabwo bikomeye nk'ibyawe we bahita banakwirukana. Ibyo kumfata se nakiraba mubase uzi yuko umugore we yigize kunsanga mu cyumba habura gato tugiye gusomana. Karabaye ubwo ntabwo yabiketse. Umugabo we nawe yisaba umunyabwenge arambwira ati shyiraho umusego. Ndatangaye noneho ahita agira ngo nyine ndi kumufasha kubera ko yari arwaye. Yagize ngo nyine nari ngiye kumufasha ngo mushireho umusego ahindure ijosi nyine. Ndabyumva aho ngaho mwese mujijisha nyine mufata umurwayi utugira nkaho wari ugiye kumufasha. Umva ntabwo yabimenye. Ayo ni amahirwe wagize kandi amahirwe aza rimwe mu buzima Sheri wanjye. Shara wimbwira ibyo ntago ndumva ngiye kareka byo kumfata se. Cyane ukuri amatwi ari mu rupfu ntago yumva. Nanjye ubu ngubu mbibonye ariko nafashwe. Banza urwane n'ibyawe byanjye bubiretse. Aha ndumva we nanjye umutima wanze kumva. Nanjye bubiretse. Akira nigendere mu nzu wabona nawe bagufashisha. Umugabo wanjye ahamagaye Fiona hitaba wa mwana. Ndakumva. Ajya mu cyumba rero amubwira ibyo yamushakiraga. Nasanze umugabo yaravuze ngo Fiona ngo azamusegure ariko nyine yararembye birumvikana ko yarakeneye umuntu uba hafi kandi nanjye namubwiye nyine ngo murumuna wanjye amwiteho. Rero umwana yabonye murumuna wanjye adahari ajya mu cyumba ajya kumufasha ariko urabizi amahane yacu no gufuha. Yego. Namusanze mu cyumba uwo mukobwa namukuruyemo n'umujinya mwinshi numva namurya nibaza ukuntu ahise angerera mu cyumba birancanga. Ariko murumuna wanjye nsobanuriye ambwira ko nyine atarahari numva ko yari yagiye kumufasha ariko umugabo wanjye byaramurakaje kuva icyo gihe kugeza n'ubu urumva yararwaye nawe yakiriye kugeza ubu ntabwo tuvugana neza. Banza ntekereza ko ari iyo mpamvu yabiteye. None se kuki tutamwicaza hamwe ngo kumubaza impamvu wenda yahindutse muri iyi minsi akaba atari kwitwara nk'uko yari asanzwe yitwara kumubaza ikibazo kiri hagati yawe nawe. Cyangwa umugabo wanjye buriya araceceka asubize rero gupfa kuvuga ngo mubaze bwa mbere we nta kintu arambaza akenshi na kenshi ndabitinya pe. Ariko niba ugomba gutera intambwe ukamubaza ukuntu mubanye ugomba gutera intambwe ukamubaza impamvu ari guhinduka muri iyi minsi. Ese wowe kubyumvisha urumva icyo cyamuhindura cyangwa wenda ntekera ahandi? Njyewe ikintu ndi kumva cyo ni uko mwari kuganira kumva ikibazo afite niba ikibazo ari uwo mwana
wafashe gutyo kandi yari arimo amufasha niba harimo n'ikindi kibazo ukabimenya hagati aho. Babe, hi. Hi. How are you? I'm okay. Nanjye meze neza. Yes. Mvuye ku muhanda gatoya. Umeze gute se? Shameze bon. None se Tony? Harya buriya ntabwo yemewe ko turi inshuti. Of course. Guhera kera tubana kugezana n'isaha. Rero njyewe natekereje kare nyine hari ahantu nagiye njya mu kanaca ndicara ndatekereza nsanga mfite amakosa. Like what? Ntabwo nsobanukiwe. Nyine ndashaka kugusaba imbabazi. Imbabazi z'iki? Gusa ndabihera hehe? Sinzi ukuntu nabikubwira. Gusa icyo nshaka kukubwira ni uko naryamanye na boyfriend wawe. Rero nkaba nasabaga nyine mbabarira pe. Ubwo se urumva uzikwiye? Oya ntabwo nzikwiye. Ngaho ibibazo nanjye ndi umukobwa inshuti yawe nkaryamana na boyfriend wawe. I know ndabyumva. Ubwo si izo mbaraga zo kumbabarira rero wazibona? Biragoye gusa mbabarira. Tekereza ibihe bikomeye twanyuranyemo. Nanjye ujya kuryamana na boyfriend wanjye kutabitekereje. Babe, I'm sorry. Sorry ntabwo ivura imitima y'abantu. I know babe. Gusa irengagize pasi mbabarira. Shabiragoye pe. Nese undi kubera icyo wabikoze. Wagira ngo ugere kuki? Namukundaga. Wa muhungu nakubwiraga nkunda nyine w'inzozi zanjye. Yari sheri wawe. Kumbe nkabone wirirwa muri message useka. Ngo mwishimanye amasanga y'ingiyo bibijoro ryose. Babe, I'm sorry. Tony basi tekereza ibihe byose twanyuranye. Wowe ujya kuryamana nawe utabitekereje? Ni satani wari wanshutse. Aho ubundi se utekereza ute gukunda umuntu uzika kunda inshuti yawe? Ni ikibazo nanjye sinzi ahantu byavuye. None gushunga musori sorry. Sorry urumva iri bukure ibintu wakoze? Oya. Sorry urumva ivuyemo imbabazi? Sorry. Nushaka n'umugabo uzamenya ikirahure avuga ngo sorry, niba ucyumena isahani uvuge ngo sorry, nihaza abashyitsi mu buri cyo mubakirizaho ngo kubera sorry bazarira kuri sorry yawe se? Oya. Nuko rero sorry ntakivura. Kuko wambabarira. Basi yaba ari nawe wabikoze. Yaba ari nawe wagushotoye. Just umwana w'umukobwa nkawe mwiza udafite icyabuze ukajya gushotora umukunzi w'umuntu. Ubizi ko akundana n'uwo muntu. Then ntunabimbwire nkazabyumva nyuma. Nyine witwa ngo uri inshuti yanjye. Biragoye ndabyumva ariko wambabarira. Hama ngasanga uri muri message wasetse watembagaye ngo ufite ibyishimo ngo byakurenze ngo mwakoze akantu k'isaha ngo basi yo bijoro rimwe just uvuga ku mukunzi wanjye. Babe, I'm sorry. Sorry sobanuye icyo ariko. Kuki mwigize abazungu? Nukuri mbabarira. Basi tekereza ibihe twanyuranyemo. Bari byo biguye imbaraga zo kumbabarira. Wese kutabitekereje ujya kwiga abantu ngo dukundana. Tony, I beg and I promise ko bitazongera. Every day would say you promise me. You know? Nyine ndabizi biragoye gusa wambabarira. Subiza ko turi inshuti. Tekereza igihe twahuye kera imyaka myinshi ishize. Basi byongeye biguye imbaraga kugira ngo mbabarire. I promise ntabwo nzongera. Uzi kugira ngo ngubabarire ugomba gushaka boyfriend. Kuko nuraba ufite boyfriend ndabonzi ko ndi safe. Ndabonzi ko nta kibazo noneho mfite. Nzigera nanagirana nawe. Ariko mu gihe utamufite. Kamwe mudabizi ko n'undi byabaye byazongera. Nzamushaka. Promise. Yeah, I promise. Okay, ndakubabariye. Shashu urakoze cyane kuba umbabariye pe n'ukuri pe. Okay, welcome.
I love you. Yeah, love you too. Mama, nizere ko utazongera gukora ubushiti nk'ubwo. Kandi guhera ubu ugomba gushaka boyfriend, you know? Yeah, I know. Cyane kuba kuze kumva bari. Wumve ko numvaga nazana ndi buguhere pe. Mbabere ntuzongera gukora ubushiti nk'ubwo ngubwo. Ntabwo bizongera. Gusa nawe ntuzongera kundebana wababaye. Ntabwo bizongera se. Ntabwo mbimenyereye pe. Nukuri ntabwo bizongera. Kandi nawe naramubabariye. Nukuri urakoze. Ntabwo bizongera. Nakubabarira. Umwana mwiza pe unyeretse umutima ngiye natekerezaga. Nta kibazo shiri.